mwami ni utubaza ati nimbe ntumye mu murima wanjye dore hari benshi bazimi tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu Mana yanjye ntege kubu umaze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntege kubu numa mwamu Kisarura kishize abakozi bose bazataha kandi umwami wabazabakira ababwira ati mwakoze neza igihe kisarura kishize abakozi bose bazataha Ooh.